Yesu reka nizere ko umeze neza, nizere ko uri amahoro kandi ukomeje kugira ibihe byiza cyane aho uherereye hose mu bice bigiye bitandukanye. Nizere ko uri amahoro, ni nako nanjye nguha ikaze mu makuru azindutse avugwa muri iki gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki ya 18 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane. Ni amakuru nk'ibisanzwe agaruka ku bigezweho bikomeje no kugenda bivugwa mu bigendanye n'umutekano, politiki, diplomasi ndetse n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye. Nguhaye ikaze mu makuru yacu, mu makuru agendanye n'ibigendanye n'umutekano, politiki, diplomasi ndetse n'ibindi byinshi cyane bigiye bitandukanye muri rusange. Nk'uko rero amakuru akomeza kugenda tugera habivuga, cyangwa se nk'uko amakuru akomeza kugenda abyemeza hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, nyuma y'uko umutwe wa 23 utangaje ko ugiye kwihorera nyuma y'uko abasirikare babo bagera muri babiri bishwe cyangwa se baguye mu bitero baje kugabwaho n'umutwe w'ingabo zidasanzwe za Repubulika ya Demokarasi ya Congo bafatanyije na SADC. Biravugwa yuko intambara yongeye kurota, ndetse nyuma y'amagambo akomeye cyane umutwe wa M23 waje kugenda utangaza ku munsi w'ejo, biciye mu itangazo ryashyizwe ahagaragara n'umuvugizi w'uyu mutwe mu bya politike, Bwana Lawrence Kayuka, yaje gushimangira yuko n'ubundi kimwe mu bintu bikomeje kugenda bivugwa binakomeje kugenda bigaragara hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo n'ubundi ari uguhangana gukomeye cyane, ndetse ngo urugamba rwa rubyutse rwambikana hano mu bice bya teritwari ya Masisi, nk'uko amakuru akomeza kugenda tugeraho abivuga muri rusange. Ni M23 rero iherutse gukora ibishoboka byose, ni M23 ikomeje n'ubundi gufata ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye mu rwego rwo kugira ngo n'ubundi babashe kuba bakomeza gutabara abaturage, nk'uko amakuru akomeza kugenda tugeraho abivuga, cyangwa se nk'uko amakuru akomeza kugenda abyemeza muri rusange. Kugeza amagingo aya ngaya rero, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga, cyangwa se nk'uko amakuru akomeza kugenda abyemeza hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, dukomeje kugenda tubona ibigendanye n'impfu nyinshi, dukomeje kugenda tubona ibibazo bigiye bitandukanye, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga, cyangwa se nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abyemeza muri rusange. Nk'uko rero byaje kugaragara, indi ndege yo mu bwoko bwa Sukhoi-Fati yo mu gihugu cya Uganda, ni igisirikare gikomeye cyane cya Uganda UPDF, yaje gushwanyaguza bamwe mu basirikare ba Repubulika ya Demokarasi ya Congo, dore yuko yaje gukubita ibirindiro bya FARDC ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ndetse kugeza amagingo aya ngaya abatari bakeya bakaba baje gushimangira yuko ari ikibazo gikomeye cyane, dore yuko bamwe mu basirikare benshi baje gucika amaguru, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga muri rusange. Nguhaye ikaze aho uherereye hose rero mu bice bigiye bitandukanye, turebere hamwe aya makuru akomeje kugenda avugwa, turebere hamwe byinshi bikomeje kugenda bigaragara, dore ko nk'uko bikomeje kugenda bivugwa cyangwa se amakuru akomeje kugenda tugeraho, ibintu bikomeje guhindura isura hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ikaze turebere hamwe izi update, turebere hamwe izi breaking news, turebere hamwe byinshi bikomeje kugenda bigaragara, turebere hamwe byinshi bikomeje kugenda abivugwa muri rusange. Nguhaye ikaze wo uri mu Rwanda, by'umwihariko mu mujyi wa Kigali mu burasirazuba bw'u Rwanda, uburengera bwaryo, amajyepfo ndetse n'amajyaruguru, abadukurikira muri mu bindi bice bigiye bitandukanye hirya no hino mu isi. Nizere ko muri amahoro kandi mukomeje kugubwa neza, nizere ko kandi mukomeje kumererwa neza cyane, abadukurikira abantu ku mugabane wa Afurika, ku mugabane w'i Burayi, Asia, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose muherereye. Mbifurije ibihe byiza cyane, mbifurije kugubwa neza, mbifurije amahoro y'Imana cyane. Ikaze turebere hamwe ibikomeje kugenda bivugwa cyangwa se ibikomeje kugenda bigaragara hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ku munsi w'ejo nibwo hazindutse inkuru zagarukaga ku buryo n'ubundi ibitero bikomeye cyane byo ku ruhande rwa FARDC bafatanyije na SADC byaje kwibasira bamwe mu bayobozi ndetse
n'abasirikare bakomeye cyane ba M23 by'umwihariko hano muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ahitwa muri Kicanga hari hasanzwe hari ibirindiro by'uyu mutwe ndetse kugeza ubu ngubu n'ubundi akaba harabyaraje no kurangira abatari bacyabaje kwasiga ubuzima nkuko amakuru akomeza kugenda abivuga nkuko amakuru akomeza kugenda abivuga cyangwa se amakuru akomeje kugenda bigaragaza hano ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo nkuko kandi byaje kwemezwa n'ubuyobozi bwa M23 baje gushimangira ko abasirikare babo bagera kuri babiri baje gutakarira cyangwa se baje kuburira ubuzima muri ibi bice ndetse kugeza amagingo aya ngaya nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga cyangwa se nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abyemeza hano ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo bikaba bikomeje kugenda bigaragara binanemezwa neza yuko n'ubundi abatari bakeya baje kugenda bahura n'akaga gakomeye cyane ni ibitero ubona yuko byari bifite imbaraga cyane nyuma yuko byagizwemo uruhare na drone z'intambara nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga cyangwa se nkuko amakuru akomeza kugenda abyemeza hano ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo kugeza amagingo ya ngara rero M23 yaje gushimangira ndetse inagaragaza neza yuko yiteguye kwihorera ku buryo bukomeye cyane ndetse inagaragaza neza yuko iraza gukora ibishoboka byose mu rwego rwo kugira ngo nubundi gahunda zayo nubundi zibashe kongera gusubira ku murongo nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga muri rusange reka nkubwire ngo rero M23 nayo yatangiye gukoramo cyangwa se yatangiye kwihorera nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga cyangwa se nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abyemeza ariko kandi nkuko byaje kugenda bivugwa cyangwa se nkuko byaje kugenda bigaragara bamwe mu bayobozi ba 23 barimo n'uwitwa General Sultani Makenga baje gufata icyemezo gikomeye cyane ndetse baje no kugira byinshi batangaza aza no kugenda bashimangira yuko n'ubundi kimwe mu bintu bya mbere kimwe mu bintu bagomba kwitaho ari uburyo bagomba n'ubundi ari uburyo bagomba gukora ibishoboka byose kugira ngo nundi hano ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo babashe kugira byinshi n'ubundi bakora babashe kugira byinshi batangira gukora nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga muri rusange nkuko rero byakomeje kugenda bivugwa cyangwa se nkuko byakomeje kugenda bigaragara abatari bake hano ku butaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo nkuko byakomeje kugenda bivugwa cyangwa se nkuko byakomeje kugenda bigaragara amakuru avuga akanagaragaza neza yuko n'ubundi mubaje kugira ikibazo cyangwa se mubaje kugenda bahura n'ibibazo bikomeye cyane hano ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo muri aba basirikare nkuko byaje kugenda bigaragara cyangwa se nkuko byaje kugenda abivugwa ari kimwe mu bibazo bikomeye cyane dore yuko umwe mu bajyanama ba General Sultani Makenga nawe witwa Colonel Bahati yaje kugwa n'ubundi muri ibi bitero ndetse kugeza amagingo aya ngaya benshi bakaba bashimangira banagaragaza neza yuko n'ubundi abatari bakeya bakomeje kugenda n'ubundi bahura n'ikibazo gikomeye cyane nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho habivuga muri rusange General Sultani Makenga yavuze yuko rero bagiye gukora impinduka ndetse bagiye no gukora ibishoboka byose mu rwego rwo kugira ngo n'ubundi babashe kuba bakora ibishoboka byose babashe kuba n'ubundi batangira guhangana ku buryo bukomeye cyane n'umutwe wa M23 nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga mu rwego rwo kubona yuko M23 bakomeje kuyisatira ndetse no kuyataka ariko kandi hari ibitero bikomeye cyane byaje kugabwa hifashishijwe indege zo muri Uganda bivugwa yuko ngo izi ndege ngo zaba zibeshya ibirindiro zikarasa ku birindiro bya FARDC benshi bati iyi ni M23 yaje kubikora mu gihe abandi bavuga ko anyina ari ukwibeshya gusanzwe gusa uwaje guha amakuru ikinyamakuru cyitwa Chip Report yaje gushimangira ndetse anagaragaza neza yuko n'ubundi kimwe mu bintu bikomeje kugenda bivugwa kimwe mu bintu bikomeje kugenda bigaragara neza ngaruko ibi ngibi bibaye ku nshuro ya gatatu atari inshuro ya mbere ndetse ngaba byatumye aba basirikare batangira kugenda batakarizwa icyizere nkuko amakuru akomeza kugenda atugeraho habivuga muri rusange
kugeza magingo aya ngaya rero biravugwa yuko bamwe mu basirikare benshi baje gucika amaguru abandi bahura n'ibibazo byinshi cyane bigiye bitandukanye nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera habivuga abandi benshi nabo baza gukomereka ndetse ku ruhande rwa Uganda nta kintu baratangaza no ku ruhande rwa M23 nta kintu baratangaza no ku ruhande rwa Republika Demokarasi ya Kongo nta kintu bari batangaza muri rusange reka nkubwire ngo rero